None se ko utangaye, Kiri? Ndatangaye pe. Nako wenda sintangaye, ariko ndatunguwe. Hari ibyo nangije se? Wari ufitanye gahunda na chéri wawe? Oya, nta kibazo rwose, urisanga. None se ukuvuga ngo uratunguwe kandi nari nakubwiye ko nza kukunyuraho nkagusuhuza? Sha, numvaga ari nko kwiganirira rwose, ntabwo nari nzi ko ukomeje. Kuki se wumvaga ari ukwiganirira? Wabonaga ntabasha kuva mu rugo ngo ngere aha? Mbo sinzi ukuntu nabyumvaga, ariko nyine ntabwo numvaga kuza pe. Noneho rero ugiye kuba ugumye ahantu, nsimbukire mu isantere gato, ndaje. Nje kugusura none uransize urigendeye, Kiri. Ntabwo ngusize, ndaje gato. Ngiye gushakira agafanta, ndaje gato, dore usanze nta kintu niteguye. Ntabwo ari ngombwa ariko ibintu by'amafanta, kuko ntabwo mara umwanya munini. Ku buryo se wagenda nta kantu ufashe mu nzu iwanjye? Ntacyo bitwaye. Biragitwaye, humura, ndajyana imodoka, sintinda. Reka, kunyakira kwa mbere ni ukumpa umwanya tukaganira. Ibindi bindi ntacyo bimbwiye, ntacyo bivuze cyane rwose. Ariko urumva ibyo byabaho koko, ngo umuntu asuye undi none akava mu rugo nta kintu afashe koko? Maze iyo nza kubimenya mba natetse. Nyamara Abanyarwanda bavuga ko ijambo ryiza riruta byose. Kwicara tukaganira byonyine birampagije. Humura, sintinda, no kuganira turaganira. Nta kundi, ubwo ari uwo mwanzuro nyine ufashe, genda, gusa ubanguke. Ndaje rwose, mu munota utarenze umwe ndaba ndaha, turaganira bihagije ku mugani wawe. None se ko mbona nsanze wateraga ipasi, hari ikibazo iyi myenda nsigaye nyiguterera, Kiri?